dushima imana iduhaye akanya keza ko kwiga ijambo ryayo ni umwanya abantu bafata nk'usanzwe ariko mu by'ukuri si umwanya usanzwe ahubwo ni umwanya udasanzwe umwanya w'igitangaza ibiha imana ibiduhaye ngo tuganire niwe mu ijambo ryayo ndagira ngo rero uko tugiye kuriganira buri wese abe maso kugira ngo icyo imana ivuga cye kumucika mbere y'uko dukomeza reka dusenge ndataba twese mwame imana ihoraho turagushimye uhabwe icyubahiro tugushimiye ko duhaye umwanya wo kwiga ijambo ryawe ngwino dusobanurire uduhugure kandi utwigishe mu izina rya yesu amen tugeze mu gihe giheruka igihe gikomeye cyane igihe umwana satani ari kwifashisha ibishuko bikomeye kugira ngo ayobye intekerezo z'abantu azivane ku ijambo ry'imana muri iki gihe satani ari guteza ingeso nyinshi zimeze nk'ibyorezo ziri kugenda zimunga imibereho y'abantu zigatuma ibitekerezo by'abantu byangirika bityo ntibibashe gushyikira icyo ijambo ry'imana rivuga akaba ari nayo mpamvu dukwiye kureba icyo ijambo ry'imana ryavuze tukaryiga ducukumbuye kugira ngo tudatwarwa n'ingeso z'ibyaduka ziri kwangiza isi muri iki gihe giheruka imwe rero mu ngeso zimeze nk'ibyorezo zangiza abakuru n'abatoya n'ubutinganye ni ubutinganyi gutingana ni ukuryamana hagati y'abahuje ibitsina kandi biratangaje kubona iyi ngeso mbi igenda imera nk'umuco wemewe ndetse utagize icyo utwaye muri iyi si yacu biteye ubwoba cyane bavandimwe kuko ibyo bintu biraratwa ku mateleviziyo birogezwa ahantu hose nk'aho ari ibintu bizanira isi umugishe dukwiye kureba icyo ijambo ry'imana ryabivuzeho kugira ngo tubashe kwifatira icyemezo ndetse tubashe guhagarara tudatsinzwe kandi kugira ngo tubashe guhagarara dufite ubuhamya bw'ijambo ry'imana imana yatanze imiburo iyiha abantu kuri buri ngingo yose y'imibereho nyamara rero ubutinganye ni isoko y'umuvumu ukomeye imana nishobora kubyihanganira bw’iyo mpamvu izemera ko uburakari bwayo bwibasira isi kandi izayikuraho uburinzi bwayo maze ibyago n'amakuba biyihebeshe mbese bibira ivuga iki kuri iyo ngingo reka duhere mu itangiro ducukumburike ijambo ry'imana ryavuze iyo dusomye mu itangiriro igice cya kabiri umurongo wa cumi n'umunani kugeza ku makumyabiri na kabiri tuhasoma amagambo akomeye cyane imana yivugiye haranditse ngo kandi witeka imana iravuga iti si byiza ko uyu muntu aba wenyine reka muremere umufasha umukwiriye imana mu bwenge bwayo yabonye ko atari byiza ko umuntu aba wenyine iravuga iti reka muremere umufasha umukwiriye twite kuri iri jambo ngo umufashe umukwiriye ibyo byakomotse mu bwenge bw'imana ntabwo imana yaremye na umufasha gusa ahubwo yamuremeye umufasha umukwiriye iyiimana itarondorika tugiye kureba umufasha ukwiriye aho adamu dame ku murongo makumyabiri na rimwe uwiteka imana isinziriza uwo muntu uba uticura arasinzira imukuramo urubavu rumwe ihasubiza inyama urwo rubavu uwiteka imana yakuye muri uwo muntu iruhindura umugore imushyira uwo muntu iki iravuga ngo uwiteka imana isinziriza uwo muntu uba uticu aratsinze imukuramo urubavu yasubiza inyama urwo rubavu uwiteka imana muri uwo muntu iruhindura umugore iramumushyira ntabwo mu by'ukuri mu rubavu rw'umugabo havuyemo umugabo ntabwo mu rubavu rwa damu imana yakuyemo umugabo ufite ubwanwa n'ibindi byose biranga abagabo ngo imumuhe mu rukundo rw'imana mu bwenge bw'imana butibeshya imana yabonye ko umugore ari we ukwiriye umugabo ni we mufasha ayoimana yabonye umukwiriye kimwe mu bintu dukwiye gusobanukirwa neza ntabwo igihe imana yaremeraga adamu umugore ntabwo yaremye umugore ari umucakara Adamu inyigisho zimwe muri buka ikiganiro cyanyuze kuri afurimagisitivi igihe babazaga umwe mu bantu bakora uwo mwuga mubi w'ubutinyi igihe umunyamakuru yamubazaga niba adashaka kororoka kuko kuryamana hagati agati y'abahuje ibitsina bitatu bidashobora gutuma ababikora baroroka yavuze amagambo akomeye cyane yo gusebwa imana rimwe mu ijambo rikomeye yavuze risabye imana yavuze yuko umugore yari umucakara w'umugabo bityo icyaha adamu yakoze akaba yararyamanye n'umucakara we mbega amagambo yo gusebwa imana ayo magambo yavuze yari ari umusebwa imana ariko ijambo ry'imana ryavuze ngo imana iremera adamu umugore yamuremeye umufasha umukwiriye ntabwo yamuremeye umucakara bino rero ngo ni umufasha umukwiriye ntikimenye imenye igihe adamu yakangukaga akabona imbere ye haryagaze umugore yamuvugiye igisigo cyo kumwubaha no kugaragaza ko ari uw'agaciro igisiga adamu yamuvugiye kiri ku murongo wa ku myabiri na gatatu kiranditse ngo aravuga ati uyu ni igufa ryo mu magufa yange nta karakomumara yanjye, azitwa umugore kuko yakuwe mu mugabo dukurikije uyu murongo adamu ntabwo yavuze ko uw'imana imuremewe yari umucakara ahubwo umugore we w'agaciro birimyita umufasha ukwiriye umufasha ukwiriye umugabo yari uw'agaciro yari uje aje gufasha umugabo icyo adashobora kwifasha ntabwo iva yari we ikindi kandi itegeko ryo kororoka adamu nawe bava arihabo mbere y'uko bakora icyaha reka dusoremo itangira igice cya mbere duhere ku murongo wa makumyabiri n'irindwi haranditse ngo imanire mu muntu ngo agire ishusho yayo afite ishusho y'imana niko yamuremye umugabo n'umugore niko yabaremye umurongo wa makumyabiri n'umunani imana ibaha umugisha Imana ababwira iti mwororoke mugwire mwuzu uri si mwimenyereze birimo mutware amafi yo mu nyanja n'inyoni n'ibisiga byo mu kirere n'ibintu byose bifite ubugingo byigenza ku isi dushingiye kuri aya magambo adamu na eva bahawe itegeko ryo kororoka n'imana mbere y'uko bakora icyaha kororoka rero nk'itegeko ry'imana byavuzwe n'imana bitangarizwa adamu na eva mbere y'uko bakora icyaha niyo mpamvu utavuga yuko kororoka byaje ari ingaruka y'icyaha ubu utemera kwitwa umutinganyi ngo yitwa umuhungu uryamana n'abandi bahungu ariko iyo nidefinisiyo si izina reka bira muvandimwe tugeze mu gihe gieruka bari kuvuga ko badashaka kwitwa abatiganyi keretse niba ikinyarwanda tuzajya tugenda tukinoboramo amagambo amwe n'amwe ibyo ni nko gufata imodoka tukayimaramo ibyuma byose igasigara yaje gutse ubutinganyi ni ijambo ry'ikinyarwanda kandi rirumvikana ntabwo ari igitutsi kuko ubutinganyi bisobanuye umugabo uryamana cyangwa se kuryamana ko ibitsina niyo mpamvu iki atari igitutsi ahubwo niko ikinyarwanda kimeze keretse niba ururimi rwacu tuzagenda turutesha agaciro iyo dusomye neza dukomeje gusoma neza ku murongo wa makumyabiri na kane nicyo gituma umuntu se na nyina akabana n'umugore we akaramata bombi bakaba umubiri imwe dushingiye kuri uyu murongo ntabwo umugabo n'umugabo bashobora kuba umwe kuko mu rubavu rw'umugabo hatakomotsemo umugabo ahubwo kuko umugore yakomotse mu rubavu rw'umugore ubwo bose ni umwe ni umubiri umwe kuko umwe yakomotse mu rubavu rw'undi niyo mpamvu babasha kuba umwe niyo mpamvu ubutinganye bwaje nk'ikintu gikomeye kigiye gutuma imiryango isenyuka kigiye gutuma abana bacu abahungu n'abakobwa bareka gukora kuko ari ibintu babonera amafaranga bakajya birirwa batega ku mihanda barangiritse mu bwonko nta kintu babasha gukora biratangaje kuba ningeso iri gushyigikirwa n'ibihugu byo ku isi no mu rwanda y'aho ageze reka mbabwire iyi ni isoko y'umuvumo kandi igihe ibi bintu byemewe bikemerwa n'abayobozi b'ibihugu ibyo ni ukwikurura uburankare n'umuvumo ukomotse kwishora byose dukwira rero kubyirinda cyane reka dusumme icyo ijambo ry'imana rivuga mbese ubundi dukurikije icyo ibyanditswe byera bivuga ubundi irihame y'uko imana yageneye umugabo umugore ryatanzwe ku muntu gusa mu itangiro igice cya karindwi hagaragaza neza yuko iri irihame ari ihame rusange ndetse no ku nyamaswa igitangaje ni uko umuntu yavuye ku murongo inyamaswa zikawusigaraho mbese ibyo byari bikwiriye ibyo bintu biteye isoni no kubyumva mu gihe cya karindwi cy'itangiro haranditse ngo ku murongo wa kabiri mu matungo yose no mu nyamaswa zose zitazira ujyanemo birindwi birindwi ibigabo n'ibigore no mu nyamaswa zizira ujyanemo ebyiri ebyiri ingabo n'ingore dushingiye kuri uyu murongo inyamaswa nazo imana yazihaye ihame ry'uko ikigabo kigira ikigore iryo ni ryo hame imana yishimiye yuko riba no ku nyamaswa kandi iryo umuntu arisange n'inyamaswa kuko umugabo ashaka umugore ni imana adamu umugore si umugabo igitangaje ni uko inyamaswa zagumye ku murongo bivuze ko inyamaswa zabaye indahemuka ku mana ariko umuntu yahemukiye imana ku rwego yanga icy'imana yamuhitiyemo agahitamo ikizira giteye ubwoba mbese ibi byari bikwiriye mu vandimwe nyamara ku maradiyo byahindutse ibintu bisanzwe abakobwa benshi baravuga ati we are resibiense there is no problem there there is is no no shame baravuga bati turiya ba abahungu benshi bemera ko ari abage rumva babivuga mu cyongereza ariko umuntu yabivuga mu kinyarwanda bakavuga yuko ari uko ariko mu kinyarwanda imana bivuze mu kinyarwanda mu rurimi rwacu bivugwa mu ijambo rimwe ni ubutinganye kandi ni ikizira ku kuwiteka bibiriya rero igaragaza inkomoko y’ubutinganyi mbese ibintu byakomotse he reka turebe aho byakomotse mu baroma igice cya mbere duhere ku murongo wa makumyabiri na gatanu tubona inkomoko y'ibi bintu bikomeye cyane kandi bigiye guteza isa akaga ku murongo wa makumyabiri na gatanu handitse ngo kuko baguraniye ukuri kuri Imana gukurikiza ibinyoma bakaramya ibyaremwe bakabikorera ku birutisha imana rurima arishimwe iteka ryose amena ku bw'iyo mpamvu rero umurongo wa makumyabiri na gatanu ugiye kutubwira ingaruka z'ibyo bintu byakozwe hejuru nicyo cyatumye imana ibarekera kurarikira kurari kiri ndetse bigeze ubwo abagore babo bakoresha imibiri yabo uburyo bunyuranye n'ubwo yaremewe kandi n'abagabo ni uko bareka kugirira abagore iby’imibiri yabo yaremewe bashyushywa no kurarikirana abagabo bagirana n'abandi bagabo biteye isoni bituma mu mibiri yabo bagarurirwa ingaruka mbi ikwiriye kuyoba kwabo dushingiye kuri uyu murongo biravuze ngo kuko baguraniye kuri kwimana gukurikiza ibinyoma iki cyaha cy’ubutinganyi ni icyaha cyaje nk'ingaruka yo kugurana kuguranukuri kwimana ibinyoma dukurikije ijambo ry'imana ritubwira uko abantu baguraniye kuri kwimana ibinyoma bagiye bimbika cyane mu byaha bagiye bimbika cyane mu byaha abantu bageze mu buvumbuzi bw'ibyaha bafatanyije n'umuyobozi wabo satani kugeza ku rwego mu buhenebere bwabo havumbutsemo iki cyaha gikomeye cy’ubutinganyi iri jambo riravuze ngo kuko baguraniye ukuri kw'imana gukurikiza ibinyoma myuma bakaramya ibyaremwe bivuze ko bireba ngo ijambo ryawe ni ukuri kandi za buri ijana cumi n'icyenda umurongo w'ijana na mirongo ine na kabiri haranditse ngo amategeko yawe ni ukuri amategeko y'imana ni ukuri na Yohana igice cya cumi na karindwi umurongo wa cumi na karindwi haranditse ngo ubereje ukuri ijambo ryawe ni ryo kuri kandi byanditswe byera esi ubwo yari ivugiwe ngo ni inzigenzura ni ukuri muri ayandi magambo ijambo ry'imana ni kirisito kandi ijambo ry'imana ni amategeko y'imana kuko yesu kirisito yaravuze ngo ni mu nguni zitondera amategeko yanjye abantu banze ijambo ry'imana ariryo rihishura kirisito kubwo nk'ingaruka yo kwanga ijambo ry'imana imana yarabaretse maze bagera mu buhenebere bw'ibyaha bikomeye kugeza ubwo havuyemo n'iki cyaha kibi cy'ubutinganyi icyo byoro byavuyemo ni uko ijambo ry'imana bivuze ngo ndetse bigeze ubwo abagore babo bakoresha imibiri yabo uburyo bunyuranye n'ubwo yaremewe kandi n'abagabo ni uko iri jambo ngo n'abagabo ni uko bivuze ko n'abagabo bakoresheje imibiri yabo mu buryo bunyuranye n'ubwo yaremewe ngo ni uko bareka kugirira abagore ibyo imibiri yabo yaremewe bashyuhishwa no kurarikirana bivuga ngo bashyuhijwe no kurarikirana mbega amagambo akomeye ngo abagabo bagirira n'abandi bagabo ibiteye isoni ubutinganyo biri bwita ibintu biteye isoni ni ibintu biteye isoni bituma mu mibiri yabo bagarurirwamo ingaruka mbi ikwiriye kureba kwabo bava ndi mwite mu gihe giteye ubwoba imwe mu bintu bivugwa kimwe mu bintu bijya bivugwa n'abadogiteri benshi ndetse bari gutangaza ku isi ni uko bavuga ko ubutinganyi ari ibintu umuntu ashobora kuvukana nyamara ibyo bintu bivuguruzwa na bibiliya dushingiye ku murongo w'ijambo ry'imana ntago abantu baremewe gutingana cyangwa kuryamana bahuje ibitsina niyo mpamvu iri jambo ryavuze ngo byagejeje ubwo abagore bakora bakoresha imibiri yabo uburyo bunyuranye n'ubwo yaremewe dushingiye kuri uyu murongo ntago umuntu yaremewe gutingana cyangwa kuryamana hagati y'abahuje ibitsina ijambo ry'imana rivuga yuko imana ariyo yaturemeye mu nda za mama. bityo rero nta muntu n'umwe imana iremera kumutunganya dushingiye kuri uyu murongo kuko ibiri yavuze ngo bakoresheje imibiri yabo uburyo bunyuranye n'ubwo yaremewe ubwo rero nta mugabo imana yigeze nta muhungu uvuka imana yaramuremeye kuzavuka no kuryamana n'abandi bagabo dushingiye kuri umurongo w'ijambo ry'imana ahubwo ibiri amambo ijambo ry'imana ryavuze yuko abagabo bagiriye abandi bagabo biteye isoni bivuze yuko ari ibintu biteye isoni mu maso y'imana kandi binyuranye no gushaka kwimana bityo ibyo bintu biteye isoni si iby'imana yaremeye umuntu gukora mu maso y'imana biteye isoni kandi imana yari umuntu kuyubahisha ibyo bintu biteye isoni ni ibintu kuko umuntu ari mu misho y'imana gukora ibintu biteye isoni nk'ibyo ni ibintu bisuzuguza umuremyi bisuzuguza imana ihoraho ibi rero bivuga ngo bituma mu mibiri yabo bagarurirwa ingaruka mbi ikwiriye kuyoba kwabo dushingiye kuri uyu murongo ubutinganyi buzana n'ingaruka mbi nk'igihano cy'uko abantu bayobotse bayobotse ikinyuranyo cy'ubushake bw'imana niyo mpamvu ubutinganyi usibye no kuba ari icyaha gikomeye kizanira igihugu umujinya w'imana ni n'icyaha gikomeye kizanira abantu ibirwara mu mibiri yabo bibi bibabaza imibiri yabo niyo mpamvu umurongo wavuze ngo bagarurirwa ingaruka mbi ikwiriye kuyoba kwabo hano barananditse ngo mu mibiri yabo bagarurirwa ingaruka mbi ikwiriye kuyoba kwabo ni ibintu rero bikomeye bigiye kuzatuma abahungu bacu barwara za imoroyide imoroyide ni indwara urura urarasohoka maze ukabona abahungu bo muri amerika bagenda bambaye pocate ukagira ngo ni ukubikunda ni ukubera indwara za imoroyide izo ndwara za imoroyide nizo zigiye kwica igihe igenda ndi gusoma kuri interinete nk'uri ubushakashatsi bukomeye ni ikintu nibutsa ariko ntabwo nateguye ntabwo nakotinze icyo muri mu gitabo nasomye yuko abantu bakora ibintu by’ubutinganyi aribo abantu barwara mibe kurusha abandi bose kuko mibe iboneka mu musarane w'umuntu bega ukuntu ari ibirwara bikomeye binangiza n'imibiri y'abantu usibye no kuba ari ibintu imana yanga ariko n'ubundi ibintu imana yanga ni ibintu biba bizazana ingaruka mbi umuntu imana ibuza abantu ibyagira ingaruka mbi no ku mibiri yabo ariko ni ibintu biri kwamamazwa ni uburenganzira abantu baba babaye ngo ubukongobu bitashyigikiwe babwize ukuri bavandimwe abantu barararekerwa kumvira icyo ijambo ry'imana rivuga dushingiye kuri uwo murongo rero bwakomotse kwica amategeko y'imana igitabo cya mbere cy'abami igi cya cumi na kane umurongo wa makumyabiri na kane hari amagambo ahari ngira ngo dusome haranditse ngo kandi muri icyo gihugu harimo abatiganya bari mu gihugu cya israel duhere ku murongo wa makumyabiri na kabiri reka bariho duhera bukeya abayuda bakora ibyangwa n'uwiteka bamuteragufa uwa kubw'ibyaha bakoze birite ibyo basekuruza bakoze byose kuko biyubakiye ingoro n'inkingi na asherimu ku musozi muremure wose no mu giti no munsi y'igiti kibisi cyose kandi muri icyo gihugu hariho abatiganyi bakoraga ibizira byose by'abanyamahanga uwiteka yirukanye imbere y'abisirayeri dushingiye kuri uyu murongo bibiriya yita ubutinganyi byizira ndetse tumenye ko mu gihe cya isirayeri isirayeri ariyo yari itorero ry’iki ry'imana abisirayeri nibo bari nibo bari itorero ry'imana mu gihe cyabo kandi nibo bari bararazwe amategeko y'imana n'inyandiko zishyura ubushake bw'imana bibiriya yihita uko ubutinganyi mu gihe cy'abayisilayeri ubutinganyi ndetse no muri iki gihe kuko ijambo ry'imana riberaho mu bantu b'igihe cyose ijambo ry'imana rivuga ngo dukurikije amagambo nk'uko byita ubutinganyi ni ikizira kandi mu byanditswe abanyamahanga bashushanya abapagani cyangwa batemera ijambo ry'imana bityo biriva ngo kandi muri icyo gihugu harimo abatinganyi bakoraga ibizira byose by'abanyamahanga uwiteka yirukanye imbere y'abayisilayeri kandi kimwe mu bintu cyatumye umutekano abanyamahanga imbere y'abayisilayeri harimo n'igice cyayo gikomeye cy'ubutinganyi rero ibiri yita ubutinganyi ikizira gikorwa n'abapagani batamenya ijambo ry'imana cyangwa bataryembera biratangaje kuba muri iki gihe abantu bagendana za bibiliya ngo nabaririmbyi ariko nabatunganye maze bakavuga ngo imana irabemeranga imana babwize ukuri bava imana ibyita ikizira biravuga ngo isengesho ry'umunyabyaha ni ikizira ku witeka kandi icyaha ni ukwicara amategeko y'imana umunyabyaha ni uwanga gusoza ubushake bw'imana ni uwanga kumva iki ijambo ry'imana ni uwanga gushyira mu bikorwa iki ijambo ry'imana rivuga bityo rero n'imana ibyita ikizira ntabwo abikora baba abana b'imana ntabwo byashoboka keretse ubyeyihanye ukabicikaho ukihanabura undi mu gihumbi cya cumi na gatanu cyangwa murongo wa cumi na rimwe kugeza uwa cumi na kabiri imana yakomeje kuhavuga amagambo akomeye cyane ndetse yirukana yirukanya abatinyi abakura mu gihugu akuraho n'ibishushanyo byose bari bariremeye imana yagiye ishima abami b'isirayeri bagiye bakora igikorwa cyo kurwanya ubutinganyi abo bambi imana yari kandi mu byanditswe byera handitse yuko bubashyu witeka bakubahisha uwiteka n'ijambo rye niyo mpamvu rero ubutinganye muri biriya yose ubutinganyi buriya magana niba unakora n'uwo mwuga mubi warangiza ugatwara biriya umenya ko utwaye igitabo giciraho witeka ibyo ukora ubyihane ahabariwe igice cya cumi n'umunani umurongo wa makumyabiri na kabiri handitse amagambo akomeye cyane haranditse ngo ntugatinge abagabo ni ikizira ntugatinge abagabo ni ikizira ku murongo wa makumyabiri na gatatu ntukaryamane n'itungo ryose cyangwa n'inyamaswa yose ngo ukiyandurishe kandi he kugira umugore cyangwa umukobwa uhagarariye imbere y'itungo ngo haryamane naryo ibyo ni ukuvanga ibidahuye dushingiye kuri uwo murongo ubu utinganye imana igahita ikizira ndetse imana iravuze ngo ntugatinga abagabo ni ikizira iyo ni imperative ni integeko ntabwo imana yivuze nko kubwira umuntu ngo ngo ni ukuntu n'imana imwinginga imana ni itegeko ry'imana ntugatinge abagabo ni ikizira niko imana ivuga ndetse ku murongo wa makumyabiri na kabiri handitse ngo ntukaryamane n'itungo ryose cyangwa inyamaswa yose ngo ukiyandurishe iri jambo ngo ukiyandurishe bigaragaza ko ari ibintu bigira ingaruka ku mibiri y'abantu ku rwego ruteye ubwoba kugeza uko imana nabo ngo “he kugira umugore cyangwa umukobwa uhagarara imbere y'itungo ngo aryamane naryo ibyo ni ukuvanga ibidahuye ni ukuvanga ibidahuye imanitse ko ibyo bintu bigira ingaruka ku mibiri y'abantu biratangaje kuba ibyo ntibiragira mu rwanda ariko reka mbabwire bavandimwe imbeba iry'umuhini yawo tot niba ubungubu habanje ubutinganyi akaba aribwo bushobora kwemerwa kuryamana hagati yahuje ibitsina ubwo umenye yuko no kuryamana hagati y'abantu n'inyamaswa nabyo imirindi yabyo iri kumvikana niyo mpamvu rero nabwiza ukuri bavandimwe abana b'imana bakwiye guhagarara bashikamye bagashikama ku maremare y'ijambo ry'imana nk'urutare mu nkubi y'umuyaga kugira ngo badakurwa mu byimbo n'ikindi icyo ari cyo cyose dushingiye ku magambo ari mu ijambo ry'imana ntabwo kuryamana hagati y'abahuje ibitsina cyangwa hagati y'umuntu n'inyamaswa byemewe ingaruka yabyo yaravuzwe ku murongo wa hepfo imana yaravuze ngo nimba icyo muri ibyo byose mwiyandurisha ku murongo wa makumyabiri na kane Nimukagire icyo muri ibyo byose mwiyandurisha kuko ibyo byose byanduje amahanga nzirukana akabahunga iki kintu ni cyo cyatumye imana yirukana amahanga abantu bajya bibaza ngo kuki cyo imana yemeye ko abisireyeri batsemba ari iya mahanga ni ukubera ibyaha by’ubusambane by'ubutinganye ni cyo cyatumye imana yemera ko abisireyeri batsemba ari kandi n'abantu bize ibyanditswe byera muzabona ko umugabane munini w'abantu batsembwe mu gihe abisireyeri batsembaga abanyakanani bapagane umugabane munini burya abantu batsembwe n'amaboko y'imana asuma imbaraga z'abisireyeri ntibyaga imana yateje muzasoma yuko hari n'aho urubura imana yamara urubura muzasoma iyereko icyabagusere bakoze barazengurutse gusa kuko imana yangaga ibyo bizira yemeye ko uburakari bwayo bugera kuri abo bantu abanyakanari nibyo bakoraga abantu bajya bibaza niyo mpamvu no mu gihe ibi bizira tubyemereye tumenye yuko imana idahinduka uko iteka yari ari n'ubundi ko ari kandi izakuraho uburinzi bwayo izakuraho uburinzi bwayo maze abantu bagerwaho n'uburakari bwayo izaba kuri uburinzi bwayo kuko bemeye ubutinganye maze basarure ingaruka z'ibyo babibye dushingiye kuri uwo murongo ugaragaza ingaruka z'ibyo imana iravuga ngo igihugu cyayo kuko ibyo byose byanduje amahanga nzirikanakabahunga igihugu cyayo kikaba cyanduye tumenye ko niba byaje mu rwanda biri kutwanduriza igihugu izo ngeso ni umwanya rero twanduza igihugu umurongo w'akumyabiri na gatandatu nuko mwebweho mujye mwitondera amategeko yanjye n'amateka yanjye mwebweho bane umwemere ijambo ry'imana mwebweho abahawe imibura uyu munsi abari kumvamva iyi mibura uyu munsi mwebweho mwebweho tuti muvande uteze amatwi iki cyigisho woweho uwiyumvira ijambo nuko mwebweho nimukagire icyo muri ibyo bizira mukora naho yaba akavukira cyangwa umunyamahanga ubasuhukiyemo nuko mwebweho mujye mwitondera amategeko yanjye n'amateka yanjye nimu ibyo icyo muri ibyo bizira mukora naho yaba akavukire cyangwa umunyamahanga ubasuhukiyemo kuko ibyo bizira byose bene icyo gihugu bakoze batuye batuyemo mbere yanyu icyo gihugu kikaba cyanduye nimu kugira ngo icyo gihugu kitazabaruka n'amwe nimucyanduza nkuko cyarutse ishyanga ryatuyemo mbere yanyu bivuze yuko bivuze yuko bavandimwe ibi bintu bituma igihugu kiruka bagituyemo ibi bintu bituma igihugu kiruka bagituyemo ibi bintu bigiye gutuma reka mbabwire niba bitangiye kuza mu rwanda ni umuvumu ukomeye cyane ukomotse ku manan ugiye gutuma igihugu kiruka bagituyemo ikuni ko ijambo ry'imana rivuga bavandimwe dukwiriye kumva ko ijambo ry'imana rivuga biradukwiriye ko dutega amatwi ijambo ry'imana rivuga kandi tukacyundira irembo ngo nimuze kugira ngo icyo gihugu kitabaruka namwe ni mu nk'uko cyarutse ishyanga ryatuyemo mbere yanyu umuntu wese uzakora icyo muri ibyo bizira ubugingo bw'abikora buzakurwa mu bwoko bwabo rero ubutinganyi ni icyaha gituma igihugu cy'urukaba gituyemo igihugu cyacu ndababwiza ukuri kizaruka bene cyo ni bemera ubutinganyi nibakomeza kubwamamaza ni ko ijambo ry'imana rivuze sinjya ubivuze ni icyaha gituma igihugu cy'uruhu kaba ubusa ubutinganyi ndetse no kuryamana hati y'abantu n'inyamaswa mwitangirike cya cumi n'icyenda umurongo wa mbere reka mubwiravane y'imbere y'uko mvuga aya magambo ndashaka kuvuga ikintu gikomeye igihe uwo muntu wo muri afro max tv yarari gutanga gusubiza ibibazo bamubazaga yavuze yuko abo mu kwaroti batarimbuwe n'icyaha cy’ubutinganyi yavuze yuko icyo cyaha atari cyo cyabarimbuye yuko atari cyo cyonyine cyabarimbuye bakoze n'ibindi byaha nyamara birivuga yuko icyo cyaha ari cyo cyabaye imbarutso ndetse ijambo ry'impande rwa ko ibyo byaha ari byo byabarimbuje tugiye kubiraba kugira ngo tuvuguruze ibyo binyuma yavugiye kuri media azi n'iki kigisho kigiye gutambukira kuri media aho yavuze yuko ngo isodomu nigomora ngo ntabwo barimbuwe n'icyaha cy'ubutinganyi none birorwa ko barimbuwe n'iki n'ikihe cyaha ibyo bizajya bishuka abantu badasoma ijambo ry'imana reka tuba tujye mu itangirigisha cumi n'icyenda turebe ibyahabaye maze ubundi tujye ku murongo ugaragaza uburyo ibyo bintu ari bibi uburyo isodomo ntigunga aribyo byabarimbuye haranditse ngo ndasoma ku murongo wa kane ni igihe abamarayika bazaga gusora roti bari mu ishusho y'abantu maze roti ku murongo wa kane yarabakiriye

bo muri sodomu kandi biravuga ngo bari baturutse ahantu hose muri sodomu bigaragaza ko mu mpande zose amajyepfo urasarazuba n'iburengerazuba ubutinganyi muri sodomu bwari bwaradutse biravuga ngo bwari bwarageze mu bakuru n'abato biravuga ngo n'utwana duto n'abatoya baraje bose bagota inzu babwiye rero ngo sohora sura abo bagabo turyamane bavuga ababyeyi babyaye bari kumvira ijambo ry'imana ubutinganyi bugiye kwinjira mu bana bacu bato wugiye kwinjira mu bana bacu bato bugiye kubangiza ku rwego rukomeye ndebera abana bato n'abasaza bakuze bari kubwira ruti namwe mpumve iyo pica bari kubwira ruti soro aba bagabo turyamane umveho icya kera icyarabagejeje ni mureme ukuntu ibintu biri kugenda biza ejo bundi abana mwibyariye bagiye gutunga umuco babatinganye umurongo uravuga ngo uruti ajya ku rugi arasohoka rukingira inyuma arahabwira ati bene data ndabinginze niba ukora icyaha kingana gityo ubwo yari azi ko ubutinganya ari icyaha kiremereye mu maso y'imana niyo mpamvu yababwiye ngo niba ukora icyaha kingana gityo yabuze uburyo yakigereranya yaraza ukora icyaha gikomeye cyane aravuga ati mwe gukora icyaha kingana gityo ku buryo roti ku murongo wa munani yaravuze ngo dore niba abakobwa babiri batararyamana n'abagabo ndabasora mubagirira ibyo mushaka byose gusa aba bagabo mwe kugira icyo mubatwara kuko bageze munsi y'ipfundo ry'inzu yanjye dukurikije umurongo nubwo umwanzuro roti yarafashe uwo ari umwanzuro udashimishije kureka abakobwa be ngo bangezwe ariko roti yabonye ari byo mu by'ukuri ari byo byoroheje kuruta ubutinganyi nubwo n'ubusambanyira bwari icyaha kibi kandi kizarimbuza abantu ariko roti gerabuze ati aha iyi ruti ubwerezi uko ubutinganyi ari icyaha giteye ubwoba cyane ku buryo busa ati aho kugira ngo ahari ibyo bibe mufata abakobwa bandi roti yaraze uburemere bw'ubutinganyi roti yari umubwiriza kandi yabwiye abantu yuko icyo cyaha ari iki cyane giteye ubwoba muri yuda umurongo wa karindwi yuda umurongo wa karindwi haranditse ngo y'undi murongo wa karindwi ahita hagaragaza ko icyo aricyo cyarimbuye abo muri Sodomu n'igomora barimbuwe n'icyaha cy'ubutinganyi bavandimwe kimeze nka virusi ikomeye haranditse ngo kandi ni sodomu n'igomora n'imidugudu yari ihereranye naho kuko abaho nabo bitanze bakiga ubusambanyi no kwendana mu buryo imibiri itaremewe iyo midugudu yashyiriweho kuba kabaroreye ihanuwe n'umuriro utazima iri jambo ngo iyo midugudu bireba yakoresheje sitizi y'icyongereza iyo mijyi none ubutinganyi butangiye gutera intambwe mbi mu mujyi wacu wa kigali uyu mujyi ukwikurura uburakari bw'imana hano baranditse ngo kandi n'isodomo igomora n'imidugudu yari iharenye naho kuko abaho nabo bitanze bakihusambanya no kwendana mu buryo imibiri itaremewe iyo midugudu yashyiriweho kuba akaboro ihanwa n'umuriro utazima imidugudu y'isodomo igomora yarimbuwe n’ubutinganyi niko n'imidugudu y'iki gihe imijyi y'iki gihe igiye kurimbuka kuko iremeke cyaha kibi umurongo tugana ku musozo abakorino urwandiko rwa mbere rw'abakorino rwandikiweho abakorino igice cya gatandatu haranditse wa cyenda, haranditse ngo ni muzi yuko abakiranirwa batazaragubwamo iby'imana ni mwishuke abahehesi cyangwa abasenga ibishushanyo cyangwa abasambanyi cyangwa ibitingwa cyangwa abagabo bendana uyu murongo uvuga ngo iki ni mwishuke abahehesi abasambanyi cyangwa ibitingwa cyangwa abagabo bendana cyangwa abajura cyangwa bifuza, cyangwa abasinzi cyangwa abatukana cyangwa abanyazi be nabo ntibazaragobwa n'iby'imana bavandimwe bibiriya ivuga amatsinda y'abantu ubwami bw’Imana yavuzemo n’abatinganyi yavuzemo n'abagabo bendana nshuti wumva iki kigisho ndakurahira kirakwihanahese akurambura ibiganza ngo wihane ushobora kuba warabigiye mutabizi utazi ko ibyo bintu ijambo ry'imana ribuzanya utazi ko ibyanditswe bigerayo bibuzanya aho wumva ijambo ry'imana bicikeho umubyeyi abana bashobora kuba baratangiye kujya muri ibi bintu ahari kuko bibazanira amafaranga nawe ufite ubukene ukaryaho ni ikizira cyangwa urunuka n'imana ndi kuraharikira kwihan kandi ngo uhumve igikingisho wese yemere umubiri ukomoka ku mpana imana umugisha kandi duhe kumva icyo ijambo ry'imana rivuga mu izina rya yesu amen